muri iki kiciro cy'inyamasyo nta mahirwe nari mbifitemo pe. Nyine yarambwiye ngo turakora ibintu byinshi bihambaye. Ndeke tubanze turyamane nawe ubundi biraza kugenda neza. Nyine ubwoba ntibwabura, ibyo ngibyo ugomba kubitekerezaho. Ariko nawe bibaye ukumva arabikubwiye nk'umuntu mukuru watekereza. Nkunda gukina rori ndakarara nyenda umucarutse. Nkunda gukina indi rori y'urukundo. Ukambura ukajya mu buriri bakaba filime? Najyamo danase, hari ikintu nta kintu gikase cyamberamo. Ikintu gihambaye nakoze ni filimi nakoze. Ndi kumwe n'umutipe ariko nshya inzara nkenyeye akayisume konyine. Sirabibonye arambaza, ese hano ninde muntu wari wasuye ku buryo yaguciye inzara? Wabonye njye byarananiye nubwira ngo wapi nagaru kumusora. Iyo ahubwo ni filimi twakoze nyine ni gutya nari nambaye. Arabyumva, nari nkenyeye akayisume gusa mu mabere nta kindi kintu nambaye. Umutipe ari kunca inzara z'amaguru. Akenshi cyane mba ndi kumwe n'abatipe, nshobora kugendana n'abatipe nka batanu ari njye mukobwa urimo njye. Na mama arabizi, ntago ntakunda abakobwa cyane. Ntabwo se babita ibishegabo harya? Ntabwo uri ibishegabo? Oya, ntabwo ndicyo. Ladies and gents, iyi ni Neto Lux TV. Uyu munsi twabatwaye mu karere ka Nyamasheke tujya gushakayo umwe mu bakobwa bavuzwe cyane muri iyi minsi, cyane cyane muri COVID. Yavuzweho byinshi bitandukanye, abakuru n'abato bamwibazaho, ariko we afite uko abibona. Uyu munsi twamushakashatse tumusanga iwabo mu rugo, aho aba yibereye akora imirimo yo mu rugo, kugira ngo tumaze ibyamuvuzweho. Byavuye he? Ese byari byo yari kiniraga cyangwa yarakomeje? Munyemerere tumuhe ikaze, ubundi abituvire imuzi n'imuzingo. Okay, murakoze. Amazina yanjye ni Brandine w'Impuhwe, tuba mu karere ka Nyamasheke. Ubusanzwe nkunda kuririmba cyangwa ngakunda nyine ko abantu bashyira muri movie za video ibintu nk'ibyo ngibyo. Wakina film eh, ugakagira mu video ndirimbo eh, ibyo bintu bitangiye ryari? Nabitangiye hashize igihe mbitangiye pe. Gusa kose yagiye kuba umwaka wa kabiri niba atari wa gatatu. Bwa mbere njyamo nyine nari mfite isoni, mfite n'ibintu by'ubwoba byinshi cyane. Gukina filimi no kwagitinga mu ndirimbo bitangiye ryari? Nabitangiye na nyuma y'imyaka nk'ibiri cyangwa itatu muri makeya. Ujyamo bwa mbere ninde abikubwiye? Wabikuye he amahirwe yakuye ko hano ari mu cyaro? Ayo mahirwe yakuye kuri Boston. Umuntu bita Boston na Rick G ni bo banshishikarije kubijyamo. Bakubwiye bate? Nyine bari bateguye agafilimi gatoya, ikicaraza arambwira ngo ashaka ko nzabafasha. Abimbwiye ko nzabafasha rero niwe nari nzima nisanzuyemo, ariko mpageze nasanzemo na Boston kandi bose. Nyine baranganiriza bambwira ko nta kibazo. Turi mu cyaro, nyuma kina akarere k'icyaro. Icyo gihe ubona kamera iguteretse imbere, wari ugifite imyaka ingahe? Ifite imyaka 16. Umukobwa w'imyaka 16 wo mu cyaro Nyamasheke ari imbere ya kamera, icyo gihe wumvaga umeze ute? Numvaga nishimye data, nyine ari ibintu byambonye bwa mbere mu maso yanjye. Isoni n'ubwoba byose nari mbifite. Hanyuma bakubwiye ko urakina iki? Nyine bampaye rori yo kuba ndi umunyeshuri, iyi nambaye inifomu. Wari uri gukina umunyeshuri yakoze iki, yabaye iki? Umunyeshuri yakoze iki? Nyine tica wacu twari dufite yari kutubwira ko nta rubyiruko rumwe ibiyobyabwenge. Twari turi kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko. Wakinaga ubinywaho cyangwa utabinywaho? Oya, ntabwo nabinywaga, ariko twiganaga n'abandi babinywa. Bakubwiye rori uri bukine, baragusobanurira, wanabikunze ko warabikundaga, waranabyemera cyane. Muratangiye murakinye mu rugo, ufite ababyeyi, ntibimenyerewe n'ibyo bintu. Wababwiye ko wabonye umuntu ujya gushyira muri filime cyangwa warabihoreye? Oya, kubera ko byadusabye kujya dutahabwije narabibabwiye, ariko mbibabwiye mama sinzi undi muntu yaganirije. Ababwiye
nyine mama bamubwira ko atari byiza nayo ntiyabifata neza nyine ndabihorera ashaka kunca intege ariko ndabyanga. Filimi irasohotse, yarasohotse? Yarasohotse. Uribona? Narayibonye. Ubayikweretse wabonye bakinnye neza nkuko wabitekerezaga, wabonye bakinnye nabi, warisetse, byagenze bite ubonye? Nyine muri make hajemo ikosa, bari batubwiye ngo ntabwo turi burebe muri kamera, ariko sinzi ukuntu narangaye nyine ndebamo. Wihaye nk'amanota nkangahe? Nihaye nk'amanota 7/10, kubera ko n'ubwa mbere nari mbikoze, ariko uretse ako kadefo kajemo konyine nta kindi. Mu rugo bamenye ko filime yasohotse? Iyi barabimenye ko yasohotse. Warayiberetse? Iyi narabiberetse. Bakubwiye bate bamaze kuyibona? Nyine nyibara kubyereka mu mana aho yagiye yakishima, bambwira ngo nta kibazo. We arabyemera, ariko abaturanye nyine bakomeza kumuca intege. Bamubwira ko ikibazo ari ikihe? Ikibazo bamubwiraga ko umuntu ugeze umwana ugeze muri ibyo ngibyo ahita abikirara. Mwibwira ubwenge. Nyine umwana ugiye muri ibyo bintu byo gukina amafilimi n'indirimbo agahita abikirara. Wowe se ntabwo wavugaga ati uti wenda ibintu ngiyemo kwega ntabwo bizangira ikirara? Kubera ko namwe kera mbikunda ntabwo byari bungira ikirara. Ubundi se wabikunze bivuye ko nari mu cyaro? Nyine nabikunze nkunda kumva indirimbo. Nakundaga indirimbo za Knowless muri makeya. Wakundaga Knowless, Butera? Nanjye bavuga ati nanjye nawe umuhanzikazi, nawe umukinnyi wa filimi, najya mu ndirimbo. Wumva uzakura amahirwe hehe muri iki cyaro cy'Inyamasheke? Muri iki cyaro cy'Inyamasheke nta mahirwe nari mbifitemo pe. Ntabwo ari abaturanyi bawe gusa babivugaga ko hirya no hino usanga abantu batari babyumva neza, bavugaga bati umukobwa agiye muri filimi. Bati kuka kuri bambonye abasore bamwirukaho bamukoresha ibya mfurambi, ahita bumurara, ibiyobyabwenge, inzoga, ubusambanyi, iki. Ntabwo wigeze ukurikirana amakuru we ngo wumve kugenda ushaka kuduhana byo mu rugendo rwawe winjiyemo? Ibyo bintu byaravuzwe cyane ndanabyumva, no muri famiye nyine nabo barabivuga, ariko nanga gucika intege kubera ko mama nawe nabimubwiye. Nyine nawe akomeza kwanga kongera kubyemera, yongeye kumva bari kubivuga cyane. Ariko umunsi umwe umuyobozi w'ikigo cy'urubyiruko cy'akarere ka Nyamasheke yaramuhamagaye nyine aramuganiriza, amubwiye ko aricyo kibazo mfite ko ababyeyi batabyumva. Aramuhamagara aramuganiriza nyine amubwira ngo nta kibazo, niba ari ibyo ngibyo, niba mundebera nta kibazo ndamwemereye ajya aza. Umubyeyi yavugishije umuyobozi w'ikigo cy'urubyiruko amubaza niba ibyo bintu mugiye matara amabara? Yaramubajije. Umuyobozi ati nta kibazo nabandi barabikora? Ubonye Rugara rero sasa? Nabonye Rugara ako kanya. Hanyuma ni mu myaka ishize, ubwo ni 2019 gutyo? Ni muri 2019. Indirimbo zo sasa kuzijyamo byo byaje bite ryari? Indirimbo rero kuzijyamo, indirimbo nagiye ubundi gukora muvi indirimbo ari byarahereye kuri iyo filime. Umuntu arakubonye muri filime yavuga ati waza ukanagitinga mu ndirimbo yanjye? Ya, umuntu yarambonye muri filime yarangije abaza Boston. Uyu mwana ko mbona nyine namukoresha namubona ute. Nyine bisaba ko Boston anshaka, yaranshatse amuzana uwo muntu. Agutereka mu ndirimbo. Indirimbo filimi iyo numva ibyo byoroshye gukenura akanyeshuri wambaye fomu nta kibazo. Iyo ndirimbo yari iy'urukundo? Yari iy'urukundo. Narayibonye baguterura bagukora koraho ahantu. Urumva noneho nawe ntubeshye ntabwo bakoze? Bakoze ndi kandi ifite aga agari cyane. Ni ahera ngo mvuze cyane mvuze ko bakozeho gake cyane ariko hari hahindutse ikintu. Urumva kare wakinnye uri umunyeshuri nta bintu byinshi byashobokaga, kwambara ifomu mwe bakaza akabwira ibiyobyabwenge n'ibi burica byangiza binibi n'ibi, ntabwo wari ufitemo uruhare runini cyane. Nta nubwo byagusabaga wenda kugira andi marangamutima adasanzwe kubera ko cyasabwaga nuko wambaye iniforome. Muri videwo aho ni indirimbo y'urukundo uri kwagitinga nyine nk'uri kuririmbirwa umukunzi yari ifuza gukoraho cyangwa se kuba yakiga kwa umukunzi wiwe, araguterura, aragusaba guseka, agusaba gutereka amaso, aragusaba kuba romantike mu maso. Ibyo bintu urabyitoje? Ibyo bintu nari nabyitoje. Witoje ugomba kuba romantike ubyitoza ute? Ubyitoza ute? Nyine biterwa, hari igihe uhura n'umuntu bigasaba ko musekana,
None se o bo bajya bikora wenda nk'abantu bakora ku televiziyo ugasanga ajya kuri imyitozo guseka kunza seka neza kunza kunza yareba kwa yagira iminwa kwa yagira gira amaso bintu byo ngiye na wagiye gukinyira nk'umuntu ugafata miro ukashyira iminwa kuri murongo karago ntago nabivura nerebye niyo televiziyo nkabibona nanjye ndabyigana ubwo uri nko mu nzu uri kwiga kubyanya n'imi na pozisiyo cyangwa se imihagarikire y'iminwa yawe wenda ushaka nko guseka neza ushaka kwifata gutya nawe warafite umuntu kukwigisha cyangwa wajyaga kuri internet tukatureba nako twaba wenyine najyaga kuri internet nkabireba narangiza nkabikora ukabona siko ushobora nyine nagwa ku kanya tubishobora ariko sikubishobora hanyuma rero gutinyuka sasa ngo ugende hanze ndahimuziranye cyane uracyari mutoya nubwo utari muto cyane ariko nta nubwo urahura n'abantu benshi cyane kute n'umuhanzi yavuye mu kandi karere ko ntabwo yari uwino bisabwa ko mugiye kwisanzura naho mwaseka mugaseka mwakora naho bikagenda neza abyo ntabwo ugize ubitinya uvuga ati mutaramu kwerekwerekwere nyine byarangoye noneho bingoye producer twari dufite yarabanje adushyira hamwe aratuganiriza nyine kubera ko twari tuziranye arambwira ngo sinze kwitinya nta kibazo tujya twamenyeranye wari uri kumva ari kikugoye nari ndi kumva nyine rori bampaye gukina zose ntari buze kuzishobora kandi ari umuntu mbonye bwa mbere kugeza ubundi ni nk'iyo rori baguha mu ndirimbo ntishobore ntacyo seriously nani se nkubeshye ariko iyo kwiyambika ubusa yo ntabwo nayikora ariko kuba nk'umuhanzi yaza mukajya muri romance akatwarwa akakubita nka bizu mwasomana nta kibazo nabikora wabikora nabikora ubwo mu rugo Murugo? Nise murugo niba babona ko ari indirimbo twakoze nta bintu birenze twakoze umuntu se umuntu muzima iyo ari mu bintu bya romance bisa nk'ibyo ngibyo ashobora kugira gutya agashyukwa cyangwa se umubiri ugahinduka ntabwo ibyo bintu byakubaho muri ngo gusomagura ngo wumve ibyarakaze byanditse ibindi byanabaho ariko nyine natwe twakirinda twakora ibitatuma tugera aho hose iyo umuhanda agiye kuza se hari kondisiyo umushyiriraho wanazimuha ariko ukavuga ati gukora hano bemeye ko hano byemewe ibyo byo bira kereka ariko muziranye nuko ntabizi niba abantu baba mu rukundo bajya bakora mufi aho ngaho nakwemerera ugakora aho ushaka none se ugira umukunzi ubundi ndawugira arabizi kuko bibi arabizi ko mbikora ntabwo ajya gupfuye asabanye nk'umutipe ya oya ntabwo ajya mpfuhira yakubwiye atamenye kureba ibintu nyine ikintu yambwiye yambwiye ngo ntabwo yambuze amahirwe yanjye wasanga nyine niba iyi ngiyi ariyo mpano ndi kumva nshaka ntinyikomeze ntabwo yayimbuze ukoze ibintu nk'ibyo ngibyo wenda n'igihe uva mu rugo wumva biraza koroha bikagenda ukundi ntabwo ati mbere nabona aka kantu aka kagisiyo nkoze biraza kumurya ahantu cyangwa oya icyo gihe nijya ukabereka iyo ngiye kugera aho ngaho ndihutisha ntabwo se yajya kuri interineti ngo ayirebe cyangwa ayibonye ahandi yayireba nyine nyina abimbajije nagera mu rugo nkamubwira ibi ngibi nabirenze nyina mwisanzeho nkuko nisanzura kuri musaza wanjye ntabwo urahoreramo se ni nk'umuntu ashaka kurenga ku murongo yamwihaye avuga ati umwana se twirahuye namuteruye yanteruye twasomanye kageze gukina gutya ashaka no kurengera ngo bave mu mashusho mujye mu bindi ntabwo uraha n'umuntu ushaka gukoresha n'ibyo bintu ibyo bintu byabayeho umuntu yashakaga ko dukorana amavi y'indirimbo ambwiye ngo turabanza kuryamana nyine ndabyanga ndabyihorera iyo mavi ntabwo ndayireba kubera ko ntabwo ari njye wayikoze ntabwo namenye umukobwa bayikoranye yakubwiye ko kondisiyo yari kubanza kuryamana nyine yarambwiye ngo turakora ibintu byinshi bihambaye
ndeke tubanze turyamane nawe ubundi biraza kugenda neza utangije nyine ndabyanga. None se kubera ko kuryamana byo biri ari bice by'akazi cyangwa kwa guteta bisanzwe nyine wapiko cyari igice cy'akazi urangije mubwira uti wapi nyine naramusabye ndamubwira nese ufite sheri arambwira ngo aramufite none se ko ari hafi yaho tugiye gukorera iyo mufi wamuhamagaye ukabanza mukisanzurana arambwira ngo wapi ngo ashaka ngiye tugiye gukorana iyo mufi ndangije nyine ndamubwira ngo ntabwo byashoboka. Ntabwo wahise uvuga uti urugendo rurimo amahwaka nduretse ndi kubona ibi ntazabishobora nyine ubwo we naramwihoreye ariko abandi bose twakoranye amavi ntabyo bambwiye. Nta nubwo se wumva ko uzajya guhura nabyo nta cyangwa byaguteye nyine ubwoba cyangwa wumve ko nyine ubwoba ntibwabura muri makeya ibyo ngibyo ugomba kubitekerezaho ariko nawe bibaye ukumva arabikubwiye nk'umuntu mukuru watekereza hanyuma ni no mu cyaro hano uretse no mu cyaro w'abantu mu mugani bafite twakundi bavuze ubu ngubu umaze kwagitinya mu ndirimbo zirenga nk'eshatu nabonye amafilimu urakina ntabwo byahinduye isura ya muri karitsiye ngo abantu bagufate ukundi wenda bumve wa mustari wabaye icyamamare wabaye indaya nk'uko byita mu cyaro ngo umuntu ajye muri video y'indaya abantu bakuvugaho bate mu nyine ibyo ngibyo byo kuba indaya barabivuze ndangije negera mama ndamubwira mama ibi bintu bari kubivuga ariko ntacyo byantwara nta nubwo byakica kariyeri yanjye kubivuga atari byo nta kintu biri buntware muri makeya mama arabyumva nyine ariko bahise nyine bumva ko urwego ndiho atari rwo bari hanyuma kuri noneho ku buzima bwa cyangwa kuri statistics ya muri karitsiye umukobwa abantu babonye kuri neti YouTube barakubona nabwo filima barakubona n'abahanzi cyane ntabwo byatumye wenda abantu basore batangira gukunda baguhamagara shiri nakubonye ahangaha kuko wagiye kuri bambone ntabwo byatumye abahungu bakomeza bakwiruka abandi benshi nyine barampamagaye bampamagaye ndanabyakira pe ndabyihorera ariko nyine ndababwira ngo ntabwo biri kuvamo neza abagutereta bariyongereye kubera ntabwo ari byo kukubeshya bariyongereye babaye benshi ukeka byatengeye ngo byongere ntabwo namenye icyabiteye ni uko bakubonye kubera ko abenshi twagiye duhurira kuri Facebook bakanyaka nimero nyine nkazibaha hari abo nziya hari n'abo nzima ugendera kuki wima bamwe uha abandi igihe nyine mbona ibyo bintu biri kuba akajagari utangiye kwifunga wari hari ukuntu wari umeze mbere yo kujya muri ibi bintu nawe ubwawe wiyumvaga kuko witwaraga ushaka kugenda ukwamba ko ubonye ko nta muntu ari ukuzi none abantu batangiye kujya kubona wowe ntabwo byakubangamiye kumva ko ushaka guhuza n'uko anagutekereza byarambangamiye cyane kera nkiga muri primaire nakundaga ibintu byo gutamba ku ishuri dukina umupira w'amaguru tukabikinira mu muhanda ariko ubu ngubu ntabwo naba nkibikora kubera ko abantu benshi bamenye hanyuma inzozi zawe warabikunze kubikunda ni kimwe tumaze no kumenya uburyo wabibayemo ariko noneho inzozi zawe ni izihe muri uyu mwuga njye inzozi zanjye ubundi muri makeya numva naba umuhanzikazi waba umuhanzikazi ukagera uboneka mu ndirimbo uboneka mu ndirimbo ariko ikintu nyine kiba kimbabaza muri makeya none se gukina kwagitinga mu ndirimbo cyangwa muri filime ukunda gukina nk'iyi role hari igihe umuntu avuga ati ngewe nkunda gukina ngira amahane nkunda gukina ndakara nkunda gukina ndi romantike ndi umubyeyi ndi umuganga ndi umusirikare ABCD nyine muri make yanjye nkunda role ebyiri nkunda gukina role ndakara nyine ndi umucarutsi nkunda gukina indi role y'urukundo muri romantike ubundi se nturakarara ubu ngubu ntabwo ndakarara kubera icyo gikunda nibyo nkunda pe ntabwo nzi impamvu gusa ndabikunda hanyuma uri no mu rukundo biragaragara kuri bya bindi n'icyo turuganaho cyane cyane cyo kwibandaho cyo kubikorera mu cyaro
abantu kubonye n'akire filime zikiza yashobora kuba umuntu w'umushimi nk'ebyo natasomukirwa neza wenda ayari umugome wabona no munzu ukiriho bati mu tipe nyamara yica abantu mbanyo gutyo ntabwo abantu bamaze gufata nk'akaraba bakubona muri filime uri gukina mu mucyarutsi uru uri babita ngo ni ninja uri mu basore uri kubiba uri gukora imiti mu nzu y'abasore cyangwa se uri mu rukundo muri romance gukina gutyo bakagufata mu ijoro ntabwo babyakiriye ngo bafate gutyo nyine muri makeya ubwo bamaze no kubyakira kubera ko abenshi iyo babimbajije nje mpita mbabwira ko nta birenze nta kintu gihambaye mba nakoze akenshi bumvaga ko kwa kundi indirimbo bayibonye ikintu cyose kirimo ariko byabaye ako nje nanjye mbere niko nari mbizi ako naje gukurikirana nsanga atari ko biba byabaye ngo mushobora kwerekana muri nk'ahantu mwagiye nk'ahantu kandi mutagize montage niki uretse wowe gusabye ko muryama ukabyanga niyihe rero bigeze guha muri filime ukumva cyangwa mu ndirimbo irakakaye ukavuga ati hoya yenda yanze niyo bansabye kubera ko bwari ubwa mbere bayimpaye ko ndaza kujyana n'umutipe mu buriri iyo ngiyo narayanze ariko wayikora yego nayikora ubu wakajya kambura ukajya mu buriri bakaba filime najyamo danese hari ikintu nta kintu gikase cyaberamo twagenda gukina nk'ibisanzwe mukambura mukaryama none numva ari hatari wari wabikora se ntabwo ndabikora ariko wabikora ikintu gihambaye nakoze ni filimi nakoze ndi kumwe n'umutipe ariko nshya inzara nkenyeye akayisume konyine abantu baje kubibona bumve ko uwo munsi ako kantu bagasize ku rubuga niko konyine basize ku rubuga shirabibonye arambaza ese hano ninde muntu wari wasuye ku buryo yaguciye inzara wabonye njye byarananiye ntubwira ngo wapi nagaru kumusora iyo ahubwo ni filimi twakoze nyine ni gutyo nari nambaye arabyumva ngo wakinnye nari nkenyeye akayisume gusa mu mabere nta kindi kintu nambaye umutipe ari kunshya inzara z'amaguru ibyo bintu ushyire warabisporuta kwihanganaga yarabibonye nyine yari kubigenzura ntashyiriho nk'imbere koko nyine ubwo yarashize atari ko atarambaza yari yarakaye kubera ko yaransabye ngo ashaka ko tubonana nanjye mbanza kumubwira ngo hari ibyo ndimo gukora mbanje kumubwira ngo hari ibyo ndimo gukora arambwira ngo mbabarira basi ni iminota icumi ntabwo irenga ndagenda nyine mpageze anyereka iyo foto arambwira ngo iyo ni nde namubwira ngo ni njye uyu muntu se uguteruye amaguru ariko guca inzara umeze gutya nyine wari wasoye mpita mubwira isukari ko ari filime nyine kubera ko azi ko mbikunda arambwira ngo nta kibazo wari wamugisha nk'inama cyangwa se umubwira uti ngiye muri iyi muvi nshyigikira hari igihe ahantu nk'aha bitaratera imbere umuntu avuga ati turakoteza amafaranga cyangwa dukine filimi ibintu nk'ibyo ngibyo igihe waramubwira ati wamfashije kubera ko dufite amafaranga nta ntafite ngo urebe kubyakira nyine muri makeya ntabwo ndagira ahantu banca amafaranga gutyo ariko niyo mpamvu nahita nkubwira ngo narabimubwiye urakina ubu ngubu amafilimi wakinnyemo wenda ntabwo amenyekanye cyane kubera urwego rw'aba producers wenda batashyizemo imbaraga mu kumenyekanisha no kuba abantu wenda bitarazamuka muri nyamashyi cyangwa muri kinyaga rusange ariko wowe ubwawe hari igihe uvuga uti nanjye nzakora filimi yanjye nyikinishe nanjye mpamagara abakinnyi cyangwa hari ibyo ujya utekereza muri makeya njye numva nakora yanjye ngenye ku cyanjye gito iyi nkayikinisha nyine kugira ngo rere imbere uretse ibyo byo gukora filime byo kujya mu ndirimbo ubundi usanzwe ukora iki usanzwe ndi umuntu ukora muri salo ntunganya imisatsi inzara ngashyiraho na mekapu abantu bazishaka yako kuba ntazifite ntabwo ariko nabikunda nako uri mu rugo iyi ni uko ndi mu rugo ubu iyo tugusanga aho ukaza gusanga iminwa iyi ngomba kubikora cyangwa nyine iyo ari ibintu bitantunguye ngiye ahantu ngomba kubikora byose nkabyishyiraho wenda tuvuge ugiye nko kureba nka sheri musohotse mutagiye wenda muri famiye gusura abantu ko ntabwo bisa mu gihe nko ku mazi no hari ahantu mujya mujya ku mazi ukunda gushyiraho iyo mekapu
Make up bira bintu byo kumunwa nagabikunda. Ayishaka ari imisigira. Nyine ayishaka ari gutya yemereye iminwa yanjye. Ubwo make up kurusha ni izihe? Make up nkoresha iyo nyine iyo tudafitanye gahunda. Zimwe zo kumunwa, izo ku ruhu zose nzishyiraho. Iyo mutanye gahunda? Dufitanye gahunda nyine byose ndabireka nkagenda gutyo kurukumbona. Nibyo akunda. Byakunda. Ntabwo bikubangamira se wowe? Ya, ntabwo bimbangamira. Ino se abantu baraboneka babikora cyangwa ushobora abantu bakeneye nka make up nibura nk'umuntu umwe ku munsi? Esha ntabwo biragoye. Kubera iki? Ntabwo inanga niba ariko batabikunda, niba ari bwa buturage bwabo ntabwo mbizi. Ibyo ntabwo bikunda kubona abakiriya cyane. Amafaranga noneho ubwo ni ibintu ubamo gukora nk'ibintu ukunda, ariko hakenewe no kumenya ngo bizamarira iki cyangwa bizakumarira iki. Kujyanye n'amafaranga cyangwa kwinjiriza ibyo kujya mu ndirimbo n'amafilimi, ukurikije aho bigeze ubu ngubu ubona bishobora kuzamwuga gutunga? Nyine ikintu gishobora kuzajya mu mwuga wantunga ibyo byo gukora muri saro. Ibindi byo ntabwo biratangira kunyinjiriza ngo menye, niba ari uko nyine ntaramamara hose nk'abandi bahanze nzi. Niyo mpamvu nyine navuga gutyo. Hari ukuntu abantu batwika bashaka kwamamara, bavuga ati ngiye gukora agakoryo nkwiki nanjye namamare, cyangwa se mbese hari ibyo ngomba gukoresha ngo namamare. Wowe nta kata nimwe uri gupanga ati umunsi umwe nzakora umuti abantu baba bose arabe bamenye? Yewe ntabwo ngiye mbipanga. Kubera iki? Ntabwo nzi impamvu pe, ntabwo ibyo ngibyo mbipanga. Bo ujya ukurikira imbuga nkoranyambaga za bagenzi b'i Kigali bo hanze y'u Rwanda, ugasanga yateretseho nk'ifoto yambaye utuntu duto cyane kugira ngo dukurure abantu b'igitsina gabo, ugasanga yavuze nk'ibintu bidasanzwe kugira ngo bamukurikire, ugasanga ya mbese yakoze agashya. Wowe ntabwo witegeye ko ushobora gukora nk'ibyo bintu? Njyewe ya mba numva, kubera ko ari n'aha ngaha mba numva abantu babibona nyine byagaragara nabi. Ariko uravuze utari nk'uwintu babikora? Nabikora. Ino mujya mujya ku mazi? Tujyayo. Ushobora gufata nk'ifoto wambaye bikini ukayipostinga? Nayipostinga. Ukumva nta kibazo? Nta kibazo. Mu rugo bakayibona? Wayibona. Ese uwo munsi baba bazi ko nagiye ku mazi? Urababwira? Ubundi ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 19. 19? Urababwira uti mami ngiye ku mazi ngiye gutwika nta kibazo? Nyine iyo dushaka kujyayo tangira mbere tubibabwira, tukamubwira ako mami muri iyi minsi dushaka kujya koga kuko twegeranye n'ikivu, nyine ntabwo biturushye, kereka iyo twashatse gusohoka nyine twatembereye kwa ba Rufosi ku gataka. Ubu ngubu umuntu ashobora kuvuga ati nshaka gufata Blandine, nabonyemo impano ariko wa mucyaro, nkamujyana nk'ahandi nko kubona umukinnyi hano. Hari abakinnyi bakina muri za APR muri handball bava no mu Rwesero iwanyu, baragiye. Hari abahanda ajya havuga ati gukorera i Kigali. Ushobora kumva ko nawe ushobora kuvuga ati igihe kizagera mbyino njye i Kigali cyangwa se ahandi hantu hagutse aho njya gukorera iyi kariyeri yanjye? Ibyo bintu njya mbitekerezaho. Numva ubundi muri makeya ntaba mu cyaro. Mu cyaro ntabwo ari ahantu wakorera ikintu, ukora ikintu nyine abantu bose b'impande zitandukanye bakakwikoma ngo babaye ikirara. Cyane cyane twe ku bakobwa rero bahita bavuga ko twabaye indaya. Hari igihe ugeze uhura n'inzitizi zikomeye zo kwita nk'ikira, cyangwa se hari nka serivisi ukeneye ahantu cyangwa nk'ahantu ugiye, ukabona ko bikubangamiye kuko usanga nta kuvuga ati dore wamurara dore yanda dore ya? Byarambangamiye cyane. Byagenze bite? Nyine muri makeya naragiye, twajyanye n'abandi batipe koga. Ubundi ntabwo njya nkunda kugendana n'abakobwa kenshi cyane, ntabwo nzi impamvu. Akenshi cyane mba ndi kumwe n'abatipe. Ubwo rero abantu bo mu cyaro iyo bambonye ndi kumwe n'abatipe bahita bumva ko nabaye indaya byarangiye, kandi uko babitekereza ntabwo ariko biri.
abantu barakubonye ko natibagaze dore wa muraraje kubera ko ngubu cyabora kugendana n'abatipe nka batana ari nge mukobwa urimo njyenyine ariko iyo mbisanzuwe tumaranye igihe turagendana aho ngaho nta kibazo ntabwo se babita ibishegabo harya ntabwo uri ishegabo ya ntabwo ndi iki kubera ko nyine na mama arabizi ntabwo ntakunda abakobwa cyane abasanga bakunda ku cye giti ndi kuvuga wowe nge ntabwo mbakunda cyane ubangirishyize ntabwo mbizi ubundi abakobwa babo bakagera abakobwa ntabwo bagira ibanga kugira ngo ubitse umukobwa ibanga bari bitse umutipe iyo birumvikana tugiye ku musozo tuzagitinya akantu kameze ute uragitinga mbo tujye kwa gitinga noneho urakarara sibyo ufite wenda nk'iyo mutipe ugiye gukura amenyo bya hatari kuri telefone nyine bibaye ibyo ngibyo uwo mutipe undi ashaka kumukura amenyo muri makeya ntabwo ndabikora ariko numva babihoye banabikina banabisoma cyangwa banabikora cyangwa uranabiye ibintu byose uzi nuko abikoze ariko nabikoze wabigenza ute wamuhamagara kuri fone ukamubwira ngo uyu munsi ndagukeneye mpamagara twamufata fone mpamagare ngiye ngusubiza kumva ukuntu wakora akamenyo nyine ntabwo wamubwiye no kujya kuri fone izo gihe nubwo waba utamukunda pe uriryoshya ryoshya ntabwo buri kintu umubwira ku buryo yumva ko uri mu rukundo neza urugero urugero mbwira akantu ku buryo nubwo ndi mu rukundo neza icyo gihe nyine uramubwira se ko nshaka kugusura aba tipe yo nakunda gusura ajyana nubwo ari nabi nangaha akaba tipe bose barabikunda umwe amaze kumenya ko atashaka kuza gusura akavuga ati agusamira hejuru ati baba imana iramwibutse imana iramwibutse noneho akenshi ushaka kubakura amenyo cyane yaguhaye akayetike wenda ni nko kuva intanga yawe ijya i Kigali ntabwo yaguhe resitike yonyine icyo gihe ahubwo ntabwo ujyayo wigumira mu cyaro iwanyu nyine ukamubwira ko nyine uhita umuha izindi mpamvu cyangwa ukamubwira ko habaye ikibazo kiratuma utajyayo uzajya andi munsi washaka kongera kujyayo icyo gihe nyine umubwira ko muri ka kabazo kabaye ya mafaranga nayo akoresheje reka tugushimire cyane.